Habayeho umugabo azana umugore. Umunsi umwe umugore abwira umugabo ngo najya kuvuga umutsima ndakamwicara imbere. Umugore yagira ngo umugabo atazamenya ko avugisha umutsima ibirenge. Babaho barabyarana biratinda, umugabo aza kugenzura umugore we, aza gusanga havugisha umutsima ibirenge. Aramutonganya, umugore ararakara ati: "Ahubwo nkubise." Arahigita. Umugabo atekereza ko yagaruka araheba. Kucyo umugabo ajya kwicara mu mpinga y'agasozi arigunga. Ifuka irazira hamusangira, mubaza iti: "Ko wigunze ukaba ufite n'agahinda, niki?" Umugabo ati: "Nuko nabuze umugore wanjye." Atekerereza uko umugore we yarigise. Ifuka itangira gucukura, umugabo aratambuka, ahura n'urutaganguri wari umubonye, ruti: "Wa mugabo, urava he ukajya he?" Umugabo arutekerereza ikimugenza, nuko umugore we yarigise urutagangurirwa, rumumanurira ku rudodo rwarwo. Agera hafi y'urugo arahagarara, aratekereza. Izaza irahamusanga, iramusuhuza, imubaza ikimugenza, nayo ayitekerereza ibye. Isazi iti: "Shira agahinda, urahageze, dore iwabo umugore wawe ni hariya kwa Nyamuragira." Umugabo ashyitse umutima mu nda, isazi ijya kubwira umugore. Umugore araza, ararunguruka, asubira mu rugo, abwira Nyamuragira ati: "Umugabo wanjye yaje ari ku irembo." Nyamuragira ati: "Ngiye kumwica." Umugore aranga ati: "Aho kumutera icumu, ahubwo uzamuroge." Nyamuragira ati: "Umugabo wawe akunda iki?" Umugore ngo bakina inyama n'inzoga n'amata, ati nacyo atarya. Nyamuragira ati: "Tumurogere mu nyama no mu buki." Umugore aremera. Isasi nayo ikaba yaritaye mu gutwi, ijya kubwira wa mugabo iti: "Ngurya inyama n'ubuki babirose, urya amashaza umwe n'inzoga cyangwa amata gusa." Umugabo bamwinjiza mu nzu, baramuzimanira, agita isazi yamubwiye ibindi nyabyakura. Nyamuragira abonye adapfuye, aratangara cyane ati: "Wa muntu nawe ni umurozi bwibuze." Nyamuragira ati: "Tumuhe inzu maze tuze kuyitwika ayiremo." Isazi ijya kumubwira iti: "Numara kubacurangira bageze mu buriri, ubihishe, nurare mu nzu bari bagucumbikiremo." Umugabo maze gucuranga, nabo bamaze kuryama, abasezeraho ngo agiye kuryama aho bamusasiye, aragenda yihisha mu ruhavu rw'inzu baryamyemo. Ijoro bajya gutwika inzu bamurajemo. Inzu imaze kuzima, umugabo ajya kuryama mu muyonga w'ifu. Bagiye kureba ko yahiye, basanga aryamye mu muyonga ari mutaraga. Basaba muhimara biti ngo ajye kwasa umutare, kandi ngo ayigarure uko yakayijyanye. Aragenda, ageze ku rutare arahagara, maze ako kanya inkubi irahagoboka, imubaza icyo ashaka aho hantu. Umugabo ayitekerereza ibyago bye. Inkuba ikubita ari mu rutare, rurasatagurika. Umugabo aratangara ati: "Ko nshimye, ko mbonye imyase y'urutare, ndayihambiriza iki?" Inzoka ituruka ikuzimu iramubaza iti: "Wa mugabo we, urashaka iki?" Undi ayitekerereza iby'inzoka, iti: "Ngiye kuryama hasi nirambuye, utondeho imyase y'urutare buhoro witonze."